nani narivurije ahantu henshi cyane ari kubyara ibyaranze nyuma kubw'amahirwe nza kugana ivuriro eva rayifu wambaye imiti ndakira neza ubu nta kibazo ufite narirwere positatse mu rugi byiyumviye ivuriro Everlife life abugogo ku mashyirahamwe rimaze kuba ubukombe mu rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide hari abadokteri batandukanye bagufasha kandi kiza n'uko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho kuko bakorana na dhl mu ndwara bavura twavugamo nk'iziimyorokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu igwingira y'igitsina indwara nk'umwijima impyikodi diyabete igifu amara umutwe asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga kuri zeru karindwi icyenda makumyabiri mirongo itatu n'icyenda magana inani makumyabiri na kane eva rayifu icyizere cy'ubuzima nge kukubwira ibintu birindwi bipfuye relationship yawe iri kugenderaho akakanya kuri wowe wa urabona bimeze neza urukundo rwose ni sawa ibintu biraryoshye ariko in the grand scheme of things siko bimeze ndaguha urugero kugira ngo byumve neza uburyo bwiza bwo kugira ngo imodoka ibashe kugenda niukouyatsa ugahindura vitensi ugafata vola ugatwara ariko si bwo buryo bwonyine imodoka ishobora kugendamo ufasha abagabo batatu bari strong ukabashyira inyuma bagasunika imodoka yawe yagenda ariko si bwo buryo bwiza imodoka yakagombye kugendamo nta control uzaba uyifiteho fu abo bagabo bazagera aho bananirwa ikindi ushobora no gufata wenda a asitironge kebo oruwaya umugozi ukomeye niba ariko nabyita mu kinyarwanda ukawuzirika ku ikamyo cyangwa se kuri rukururana ukazirika no ku modoka yawe iy'imbere iri sitironge igakurura iy'inyuma ngira ngo ibingibi mujya mubibona nk'iyi modoka yagize ikibazo runaka imodoka izagenda nibyo ariko si ko yakagombye kugenda amayirayiti so no muri rireleshanshipu hari ibintu ubona bikwereka ko rireleshanshipu yawe urukundo rwawe ruri gukomera ruri gukura ruri kujya mbere nyamara ahubwo ruri gusunikwa n'ibindi bintu bitari byo genda gakebo ushobora kuba uri kwihuta ariko nyamara ari rukurura niri imbere yawe iri kugukurura seveni andi yu imfurunsesi onurayireshanshipo ibyo bintu birindwi ni ibiki rero ndaje gato dore ufite bizinesi nziza ufite igishoro gihagije rwose ukorera n'ahantu heza ariko nta bakiriya humura ikibazo ufite nta cyumvise ni uko nta bantu bazi ibyo ukora ariko gufitiye igisubizo gufitiye porodagiti z'ubwoko butandukanye enye ahangaha telefone iphone cyangwa samusange maciboke sipike ya rojinali ndetse na iwacu uragura porodagiti ebyiri muri izi enye mvuze muri newspac hanyuma nanjye uhamamariza ibikorwa byawe mu gihe cy'icyumweru cyose ku buntu hano kuri yutubu cano y'inama y'umunsi newspac urabasanga kwa makuza mu muryango uteganye neza n'aho aho ziposita ubundi urebe ngo abakiriya urabure aho bakwiza tuzajye nshimiranywe welcome guise ibintu birindwi bipfuye relationship yawe iri kugenderaho number one romance intense romance utari ko kurede tuba ko romance muri relationship ari ikintu cy'ingenzi yego rwose n'ubu ndabisubiramo ariko intense romance cyangwa se ya romance kabije cyane ishobora kuguhuma amaso hari i zimwe na zimwe zirimo romance nyinshi cyane ku buryo aba bantu bombi bataziranye batazi relationship itarimo ibyo bikabyo ntibazi niba mu by'ukuri mu gihe umwe nta kidasanzwe yakoreye mugenzi we byanze bikunze bamwe muri mwe ibingiye kuvuga bishobora kuba byarababayeho umuhungu yari yagukorera ikintu ikintu cyiza cyangwa se akaguha impano idasanzwe ikagukora ku mutima warangiza mu mutima ukibaza utari ku wundi uyu musore kuki tudakundana kuki ntamukunda kuki ntamuha amahirwe ariko yaba ari iminsi isanzwe ntacyo yagukoreye ukavuga uti no no we ntabwo bishoboka ntabwo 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 iyo ariwe wanjye ntabwo mukunda ntabwo afite qualities z'umugabo nifuza njyewe ibi byambayeho this is my testimony okay? no no, no unyumve neza ntabwo ari ukuba materialistic no ntabwo ari ugukunda ibintu ahubwo mu by'ukuri niuko n'uwundi atari the right person for me ntabwo ariwe mugabo nifuza niba utamukunda ntacyo yaguhaye ntacyo yagukoreye imico ye n'imyitwarire ubona bidahura n'ibyo ushaka ku mugabo wawe mu gihe kiri imbere ntushukwe n'iyo ikabije ntushukwe n'izo ndabona shokora n'amafaranga cyangwa se impano zihenze please kuko romanse nk'uko nabivuze ni iciingonde cake ni creme kuri cake kuri gato ariko udafite gato creme ntacyo wazimaza ntiwazirya zonyine relationship nziza si ukugusohokana muri uh, resitori ihenze buri weekend si vocation dobay ahubwo ni ukuganira buri munsi mugahuza ni ubushuti bukomeye hagati yanyu ni uguhuza imyemerere gushyigikirana kuba ari romantike mysister byiguhuma amaso ngo ufata icyemezo uhubutse banzu making eshuora ko cake imeze neza mbere yo gushima creme nabonye abakobwa bavuga yesi batayikuye ku mutima kuko gusa ari kubona umusore imbere ye ateye ivi uh, ari kumusaba kumubera umugore abantu nk'ijana bari aho bafite amatelefone bose bari gufilima itangazamakuru rirahari i posti ziri gucicikana kuri instagram whatsappu ah, hahiye umusore ubwo yazanye umukobwa muri private jet impeta ya daya mundo ya miliyoni eshanu bande ya mbere mu gihugu niyini niyiri gucuranga n'umuhanzi akunda niwe waje kumuririmbira umukobwa akabura aho ahera avuga oya ariko nyamara iyo aza nko kumuporoporeza mu modoka bomba ari babiri gusa umukobwa yari buhakane cyangwa se akamubwira ati reka tugende gake reka tureke kwihutisha ibintu ariko se waheraho uhakana ibintu bibaye byateguwe gutya abaye ari wowe ibu umukobwa ubibonye abyita urukundo akagira ngo rurineshanshipi imeze neza ariko ku rundi ruhande ni nka ya modoka iri kwihuta nyamara ari ba bantu bari inyuma bari kuyisunika ko bigaragara ko biri mu by'ukuri romansi ni nziza mbisubiremo ariko mu gihe cya nyacyo mu gihe gikwiriye naho mu ntangiriro iguhuma amaso ntubashe kubona pasonariti karagita z'uwo muntu nyamara aricyo kintu gifite agaciro kuri ti yorenje rova burandi niyo yaguhaye aragupostinga buri munsi uzi ko hari n'abantu bari muri relationship iri gukontororwa na sosho mediya deporopozo wizi so diramatike iri wenti vayirole nawu isi byose urabizi ko mukundana ubu ntaho mwahera mutandukana aza kansara ibintu arabibonye ruresheshipu ntimeze neza murugo ni umuriro gusa ariko uracyapositinga umugabo wawe muri gusomana wate imana igutabare sey gayizi purayiveti reyireshanshipu ni sawa si ngombwa ko ibyo urukundo byanyu byose mubishyira hariya hanze iyo iyo sosho mediya itabizi mufata igihe cyo kumenyana no kureba ko koko niba iyo reyeshanshipu ishoboka nabonye aho umusore afata icyemezo cyo gushaka umukobwa kubera shasha yabafana kuri sosho mediya ngo ni ugutwika ni ukwemeza abantu kamoni kamoni namba tu mani bi kefu ni hari abagabo benshi batazi icyo bisaba gutsindira umugore mwiza w'umutima n'ingeso nziza badafite igihe cyabyo ahubwo bitwaza amafaranga gusa bumva amafaranga kuri bari buri kimwe uburyo kuvugishamo ni ukukubaza ati heyi iyi niyo nimero yawe ya mobayiro mani keretse ahari abaye ari umugabo udatekereza gushaka ariko niba ari uwo muteganya kubana bana pirisi be careful murashwanyi aho gufata umwanya ngo muganire agutega amatwi yumve neza icyakubabaje ahe agaciro amarangamutima yawe ahubwo ujya kubona ukabona just book y'indabo na iphone 14 ku muryango iwawe mu gitondo cyangwa se abyohereje ku kazi nuko nguko basaba imbabazi n'ahuye n'abagabo benshi bambaza baticulade ntacyo ntakoze impano zihenze narazimuhaye mwoherereza amafaranga kandi nyamwoherereza ntarindiriye kuba yansaba ndibwiriza ariko sinzi mbona ntazi mba what are you doing man you don't even know if they like you as a person listen anybody can pretend to love you when you are source of their livelihood buri muntu wese yabibasha kukubeshya kwa agukunda uramutse umubereye atm mu gihe ubasha kumukemurira ikibazo cyose afite ubona ko atagukunda cyangwa se atigeze n'agukunda na gato iyo ubuzima buhindutse iyo nawe amaze gukira no gutera imbere ibi narabibonye kenshi umukobwa akaza kambaza ati cradet uyu musore naramufashije nta kintu afite none ndebera ndebera ubuzima burahindutse arangi ngo cradet uyu mukobwa namwishyuriye kaminuza ni gute yankora ibintu nk'ibi scfsiso mine rivari ntabwo ari inkwano darinke yari kumwe nawe kuko gusa yari akeneye amafaranga so nawe amaze kuyabona afite aya nta gaciro aba akiguhaye hari n'abahungu baguma muri ini idashoboka ngo no sinamurike amaze kumutangaho amafaranga menshi cyane no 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 ntabwo bishobokana niba rileshonship idashoboka nta hererekanya ry'amafaranga ribayeho nta rukundo rwanya rwo ruhari nibwo bwa mbere muhuye ariko umusohokanye muri convention radisoni blok uratekereza indi nshuro numujyana munsi yaho ngaho azabyishimira no kipiti mu ntangiriro wikora ibirenze aha nibwo ubasha kumenya umuntu neza urishyura mu madolari uje kumufata mu modoka ya danje hari harimo amafaranga n'umugabo mugenzi wawe yakwemera ko mubana nubwo yaba atari umutinganyi na mbere hose amafaranga ahindura abantu impumyi atuma ukora ibintu utatekerezaga mu ntangiriro musohokana ahantu hasanzwe rwose hatarimo ibikabyo nabi birira bivugaga ngo umuntu watange ibyo afite byose mu rugo ngo agure urukundo yagawa yasuzugurwe wagura urukundo rwa pirate yesi ariko amafaranga waba utunze yose ntiyabasha kugura umutima w'umuntu ntibishoboka bijye bintangaza cyane kubona umusore ushaka umukobwa akoresheje amafaranga ese igihe uzaba utakiye afite ko iminsi iteka inzova bizagenda biti just irindira gato tegereza agira amafaranga y'urebe uko azagufata hari abantu bari muri relationship idashoboka ariko aka kanya bakaba batatandukana kuko gusa bafatanyije konti bafatanyije bizinesi gute ufatanya bizinesi n'umuntu mutari abana mutari mahiye t ariko biri seriye turaziranye tumaranye igihe kandi numva yu. I mean, atariuyunguyu atariwe ntawundi oke icyakubwira abakobwa nzi bamaze gusubiza impeta bazibambitse hari n'abatazisubiza akayigurisha ayo mafaranga nka revenje kubw'agahinda uwo musore yamuteye mwivanga amafaranga mutarabana pirizi ibi bituma abantu baguma mu nkundo zidashoboka antingi yuwa maredi yuwa no maredi mutarabana nyine ni abana period nabonye kupure zifatanya kubaka inzu batarabana batarasezerana ese iyo nzu mutandukana umwe azafata igisenge undi nawe afata ibyumba are you ese ninde nindewakubese ko zitandukana kuko pl zitandukanakuko batagikundanaayb akakanya ibyo kubyumva neza eaumenya ko bishoboka iyo bikubayeho nabonye abakobwa bishyura abasore ngo boyfriend ubwo se umugabo azagucangahe what a joke anybody that can't love you and risk hegiti andi turiti yu rayiti wivuti mani egisicenjingi ihenze danse noti rave yu teride mayisedi so umuntu utagukunda utakubaha utaguha agaciro ntacyo wamuhaye nta mafaranga mwohererezanyije nta mpani ihenze wamuhaye uyu ntabwo agukunda ibi umubwire ko ari korodete ubivuze kuramo iryo hanahana ry'amafaranga urebe niba urwo rukundo rushoboka Number three, society pressure. hari abantu bari muri relationship just kuko gusa ari community relationship ni relationship y'imbaga nyamwinshi ni relationship ya social mediya ntabwo ari iyabo bonyine babyuka mu gitondo bahangayitse bibaza bati noneho uyu munsi tura koko bahora bahangayitse bibaza icyo abantu bari buvuge uko abantu babyakira bakoze youtube video bavuga ku ibanga ry'urugo rwiza none ubu baribaza uko abantu bazabyakira nibabona batandukanye listen guys kuba uri mared kugira relationship counselor nibivuze kuri mu mwanya mwiza wo gutanga inama kuri mariage kuri relationship kuba ibikunda ni byiza ariko genda unabyige ukabona abantu bamaze amezi atandatu gusaba abanye tayari videwo barayisohoye bigisha kuri reyireshanshipu ku ibanga ry'urugo rwiza are you kidding me wibikora kuko gusa wabonye ari byo bitanga viyuze kamoni niba ubikunda byigwe ubikore kinyamwuga wibya kuyobya abantu kamoni please guys i beg you witondere umuntu ukuraho inama za reyireshanshipu za mariage number four Sex. Sex can unduly influence the relationship. Sex ya yeah, Gushuka. Sex ya yeah, kubesh and the being kobwa mwihagarareho uhuye n'umusore mumenyanya uyu munsi nta n'icyumweru kirashira tayari mwaryamanye really segsi is such a powerful thing segsi no muri mariyaje segise n'iyihindura babiri umwe ntabwo ari ubukwe ntabwo ari biriyabiro ritubona segisi ni ikintu cy'agaciro cyane ni ikintu gikomeye na bibiliya yirabivuga soma bakora ino ba mbere gatandatu cumi na gatandatu ni impuzi yuko wifatanya n'amaraya babaye umubiri umwe nawe kuko imana yavuze iti bombi bazaba umubiri umwe iyi segisi ituma uba attached ku muntu na nyuma yuko aguca inyuma akwabusing atakubaha atakubwiza ukuri kumure kusanga bigoye kuko mwamaze kuryamana now uyu attached uri attached kuri we na siyense kandi irabivuga niyo haba hashize igihe kinini cyane utabonana n'uyu muntu iyo muhuye filings zirongera zikagaruka byihuse iyi niyo mpamvu wumva ngo umukunzi wawe yaguciye inyuma na exe wowe baherukanaga nyuma y'imyaka itanu hari abakobwa uyu munsi baza muri kaunselingi bambwira bati kradete nyine mu by'ukuri numva namureka ariko biragoye kuko niwe musore wa mbere twaryamanye keep sex out of your relationship until you are married honey ndacyabivugisha amatama yombi rwose birashoboka mbisubiremo birashoboka ko wakundana n'umusore mutaryamana kugeza amushingiranwe andi gese watsi muryamanye mutaryamanye n'ubundi ntabwo byabuze ugenda kugenda ngaho ni muri afurika nyine ni ntibishoboka lisane ntabwo ndi hano kujya impaka nawe i'm so sorry kuvuga gusa icyo bibiri yivuga kandi imana twemera nimwe kereka wowe niwe ufite iyawe abanyamerika cyangwa abanyaburayi bemera umusore ashobora kukwereka urukundo rudahari kugira ngo yibonere segise gusa nibugira ngo ndabeshya muhakanire tangira uyu ngo ibintu birahinduka mu maso yawe ubibona muri iyo beresanshipu yanyu number five profecies ubuhanuzi nabonye abakobwa benshi baza bambwira abatikalalet umuhanuzi yambwiye ko uy ariwe wanjye uy mugabo wanjye we umugore wanjye ari we yunamye niba uri umukeresi tuz'byukuri ni ngombwa cyane ko utangira gukora ikintu kuko kiri muri bibiriya kuko ariko ijambo ry'imana rivuga noti kuko ariko runaka yavuze ubuhanuzi ntabwo ariyo mpamvu yo kubana cyangwa kutabana n'umuntu no muri bibiriya si ndabona aho runaka abwirwa n'umuhanuzi runaka ko atemerewe gushakana na runaka cyangwa se runaka niwe mugabo wahawe niwe mugabo imana yakuremeye niwe mugabo imana yavuze ko mugomba kubana no haba isezerano rishya cyangwa se would never see that rbish in the bible ubuhanuzi no, ubu ndabwemera unyumve neza ari kuwguhanurira agomba gukomfirima ibyo ya ya si imana yakubwiye cyangwa se yakubujije umusore ati simukunda ariko niba ariko imana yavuze ntabwo nayisuzugura ngomba kubikora no sense ese nugerawo ibikanga urashaka kubleming imana uti imana n'ubundi na mbere hose uyu mukobwa senamukundaga ni wowe wantegetse grow up nawe guys Kabone Nnukwu Gowabta yekere zakari ko na yabivuze koko. uwo muntu ari we mugomba kubana wimwegera ngo umubwire ngo imana yambwiye ko ari wowe mugore wanjye none reka tubane nogenda gake umwegere muganire mumenyane nyuma y'igihe umaze kumenya uwo muntu uwo ari we hari ubwo imitwaro yikoreye bari divorce afite abana batatu cyangwa bane arwaye kanseri amagambo ava mu kanwa ke nta meshe afite ibibazo byinshi ushobora kumwegera ukavuga uti mana ntabwo yaba ari wowe ntabwo yaba ari wowe uyu ntabwo ari we mugabo ntabwo ari we mugore wampa mu by'ukuri no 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 ndetse no the best you got for me no ntabwo ari wowe ntabibonye nawe ndabyemeye ko atari wowe meyibi nabaye konfuzi ntacyetse ko ari wowe ariko nyuma y'ibi bintu niboneye iti biyu ubuhanuzi bwabaye bizinesi witonde hari ababahanurira ibinyoma kuko gusa bashaka kubakuramo amafaranga number 6 fixing wedding date hey fata igihe umenya ane n'umuntu umenye imico n'imyitwarire ye mumenya uyu munsi ngo mu mezi abiri ari imbere mufite ubukwe what ku bantu bari mariye ese wabonye ko ubukwe iyo bwegereje kuva uyu munsi kugeza igihe ubukwe buzabera nta kindi muba muri kuganira uhetse ibyerekeye ubukwe nyine uti hey wahamagaye fotogarafe wavuga ese na wa muntu uzatudekorera naho se no ariko ntabwo yambwiye wae undi uzatwambika mwarangiza muti mu by'ukuri ntimuri kuganira hagati yanyu mwebwe ubwanyu ahubwo ubukwe gusa muri kuvugana n'iyo mpamvu kumbwira ngo wamenyanye n'umuntu mu cyumweru kimwe mu mezi abiri atatu ari imbere muraba mushyingiranwe aho pizze joke kuko igihe kinini mwakimaze muvuga iby'ubukwe kuruta kuganira ku bindi kuruta kumenyana mwamara ku bana ugasanga umuntu mubanye hizi ya jasiti siterenja ntabwo umuzi mu by'ukuri hari n'abagabo nabonye bonyi babikoresha nk'intwaro mwahura mu gihe ari kugutereta akakubwira ati heyi abona meriyu adi endi ofu diziyu endi amusosi siriyuze uyu mwaka ntabwo urashira tutabanya umukobwa agahita aba konfuyuzi uwo mwaka wose akawumara nta kindi ategereje uretse kubona umusore apuropoza gusa ugatangira gufokasinga ku bukwe kuruta rereshashipu purizi do dati muvugane ku bintu bimataringa umubwirutira si inkundi iyo myambarire yawe simba ikunda iyo wiyambitse ubusa si inkundi iyo umvugisha gutya unhonomera si inkundi uburyo usesagura amafaranga muvugane ku bintu bimataringa endi lasitiri icyanyuma Families, which is number seven, immediate young. gushyira imiryango muri midi relationship hakiri kare nabonye reletionship zakomereje za mu murongo wo relationship zakabayee zararangiye za ariko zigakomeza ngo nuko gusa umusore yavuganye n'ababyeyi b'umukobwa n'igihe uri kubona red flags ziri clear mu maso yawe umwe mu bavandimwe bawe cyangwa se oncle wawe wubaha akakubwira ati hani komeza icyo si ikintu cyadanje cyabatandukanye niyo mpamvu biba byiza gushaka umuntu muzima uri professional ufite ubumenyi relationship ushobora kukugira inama nzima adashyizemo amarangamutima mama wawe ashobora kukubwira ko iyo atari impamvu iremereye cyane yo gutandukana nyamara ari uko gusa abona wenda ukuze cyangwa se yikenere yabuze be careful guys n'abonye ababyeyi bashora abana babo mu muriro w'urugo rudashoboka kuko gusa bashaka iryo shema ryo gushyingira witonde darlingi ugasanga wowe n'umukunzi wawe mugiranye ikibazo na mbere y'uko wowe nawe mwicara ngo mubiganireho already akaba yahamagaye mama wawe cyangwa papa wawe yabibwiye imwe mu babyeyi bawe i hate those kind of things muri bakuru kuki mwebwe mwembi mutabanza kwicara ngo muganire iki ni ikibazo niba mudashobora kwicara ngo muganire ku bintu byiseriye mutare abana darling whats the pointshaka umuntu ufite real knowledge about relationship umuntu ufite ubumenyi kuri relationship kuri marriagnot your uncle not your uncle wawe wigize intara akakubwira ngo umwana wanjye kuri iyi si nta mugabo ugira umugore umwe ntabwo bishoboka no sense tondere kwinjiza imiryango cyane muri relationship mbere y'igihe kora subscribe like and share lowsamochicos guys ndabakunda amazing tools company limited ikenkeyori ya mbere mu rwanda yigerera ku rugande burayi ikabazanira ibikoresho bya original bashora mari banyamahoteli na zapartema nahe ushaka gutura mu nzisa neza uretse amazing tools company limited nta handi wabona siyeje zifungwa mu rukuta zikoresha buto zitamene kubusa. woza busa kandi zikaguma n'ibara ryazo si gusa kandi hari n'izorohereza bafite ubumuga hari byo nywari zijyanye n'igihe lavabo iri nwari zo mu kinyejana tugezemo zimanura amazi ubwazo hari ishawa zo muri dushe zikwereka ingano y'ubushyuhe bw'amazi wifuza yewe hari n'izubatse mu birahure zifite sitimu ivura amavunani nta kuntu waba uri udafitiye jacuzzi yifitiye televiziyo ujya mu kinjoyinga ubuzima wireberaga filime stresi gashira hari nigukorera amasaje amezi ng kandi dufite amatiyo y'ubwoko bwose ibikoresho by'amazi ndetse n'iby'amashanyarazi nabyo turabifite dukorera mu gakiriro ka gisozi mu nyubako ya whitefort plaza telefone niyo ubona kuri scrien yawe welkm ঘূইণো দুহিন্দুৰিঞ জিজাউমম